Kengira ngo rero nkuko musanzwe mumenyereye iyi ni BTN TV akaba ari ikiganiro Sport Zone aho tugenda tubaganirira n'aba sportifs bagiye batandukanye ari abakina football ari abakina basketball volleyball kwiruka n'ibindi bijye bitandukanye handball tugenda tubaganira rero kugira ngo bagende batunyuriramo ubuzima bwabo cyangwa se career yabo uburyo bagiye itangira aho bageze naho bifuza kuba bagera kuri munsi rero nabwo ntabwo turi twenyene ahubwo turakira umukinnyi usa gukina muri police FC ngira ngo abantu baramunsi cyane ntabwo muvuga ahubwo ni umuntu mukuru nawe namubwira ahubwo akatwibwira noneho birambuye je nitwa ndashimiye Antoine Dominic nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro cy'amakuru ya sport ngira ngo Antoine Dominic ubundi ni muntu ki Antoine Dominic yavutse ryari yavukiye hehe ibintu nk'ibyo ngibyo tubanze tumenye ngo Antoine Dominic ni muntu ki Antoine Dominique ni umusore usanzwe nk'abandi bose ni ingaragu mu rugo ni mu gatengano Kicukiro ndumva ibyo bihagije Antoine Dominique yavutse ryari ku itariki 27/4/94 94 urumva yuko ni umusore utari wakura cyane aracyari umusore birumvikana ko ageze mu myaka y'nyine yayindi abantu bavuga ngo ahangaho ubundi niba ari umukinnyi ntatangiye niho agomba gukina nyabyo ndakeka nibwo umuntu wamaje gukura no kugira experience mu rwego rw'imikinire yari gihinduka byanze bikunze ngira ngo wenda Antoine Dominic n'umusore wavukiye hari mu gatenga umupira w'amaguru hari mu gatenga hari tuzi ko n'ahantu hakundaga kuba cyangwa ngo se nubungu wenda sinzi niba bigihari wenda uratubwira ko nubundi uracyahaba uratubwira n'ahantu hakundaga kuba impano zigiye zitandukanye ese wowe muri izo mpano zose byagenze bite kugira ngo wisange mu mupira w'amaguru oke mu gatenga n'ubu haracyahurira urubyiruko rwinshi bakora ama discipline atandukanye baba bakina umupira bakina volley bakina basket bakora acrobacy zose ziracyahari rero ngiye ukuntu nisanze mu mupira urebye nanjye ndu mwana nakoraga acrobacy nk'ibisanzwe umupira na umupira najemo nyuma bitewe no kwishura umupira wujemo nyuma bitewe no kwishura noneho kugira ngo ubundi umupira ntago wiyumvagamo se nubwo wakoragarizwa akurobasa ari ntago umupira wiyumvagamo kugira ngo noneho uvuge ngo ngiye gutangira gukina umupira byagenze gute byatangiye gute byatangiriye ndumva kujya mfata icyemezo cyo kuvuga ko ngiye gukina umupira neza byatangiye niga secondaire kuko nigeze bageze kunyirukana ku ishuri banyirukanye ku ishuri mburi ishuri urumva cyo giye baranyirukanye mbisha ababyeyi mbuzi ishuri numva risho igaga mu kane numva ishuri rishaka bakinnye nza kugiye gutyo ngenda ni integra mu mpira gutyo iryo shuri ni irihe cyangwa se kugira ngo noneho utangire uvuge ngo umupira ndi kuwukina nk'ibintu niyumvamo cyane navuga ko umupira natangiye kukina nk'ibintu niyumvamo cyane ndi kwiga inyamata okay inyamata noneho ubwo uratubwira sasa kugira ngo uze urugendo rwawe mbese mu mupira w'amaguru uzabone ugeze muri equipe noneho uvuga ngo iyi ne equipe ikiri umupira iyi ne equipe njyamo nkakena koko wenda ntabifatanyije no kwiga cyangwa se ntabigenda byaciye mu zihenzire se nabaye batoza bagufashije muri urwo rugendo rwose mu rugendo rwanjye rwose nshobora gushima umuntu bita Kayisire Jacques kuko naciye muri academy ibara Kicukiro bita Dream Team niho nakuriye ngenda nkina nza kuhava ngi Muhanga mvi Muhanga ngi Gicumbi mvi Gicumbi njya muri police ariho ndi ubu ngubu muri ayo ma equipe no kwanga wavuye muri academy ujya I Muhanga navuye muri Dream Team ngi Muhanga okay noneho uratubwira uri muri Dream Team equipe ya Muhanga yakinaga ikicuro cyane ni iyihe ni guhamagara kubwira ati ngiyewe ndumva noneho nakuzana muri equipe ukaba wabasha gukina nk'umukinnyi uri gukina noneho ligue navuga yuko hano mu Rwanda yemewe nshobora kuvuga ko nge nta wampamagaye kuko icyo gihe nari umwana mba muri academy hari abari babishinzwe nge uwande komanze kuvuga ngo ampe go ahead yari president wacu ariwe Kayisire kugihombe nava muri Dream ngende mbe najya aho I Muhanga okay noneho ugeze Muhanga wamazemo igihe kingana iki ese ninde mutozo wari uhari witwaye gute icyo gihe Muhanga ntabwo byari byoroshye ko nari umwana cyane ndumva icyo gihe ni coach Sostene wadutozaga
aza kugenda haza koca ari bizimungu nk'umutoza wamfashije kuko ndumva kugiheke nibwo yatangiye kujya nyereka uburyo nkina ni nabwo natangiye kubona umwanya wo kujya nkina rimwe na rimwe bivaho ngigicumbi mvigicumbi nze muri police noneho uva muri muhanga ugigicumbi ho ninde mutoza wakujyanye ndumva hari match twahuye nabo ari nabwo nari ngitangira gukina iyo match ngize amahirwe nkina neza ntsindamo igitego biba ngombwa ko gicumbi tuganira nemera kujya kuyikinira noneho umaze kugera muri gicumbi ntekereza ko ari naho wenda police fc yakuboneye muri gicumbi ho byagenze bite okay gicumbi yari equipe nziza ariko ni equipe ngiye mvuga ko kariyeri yanjye yose ishingiyeho cyangwa ubuzima bwanjye bwose nshobora kuvuga niho bushingiye kubera na equipe nahuriyemo n'ibintu bikomeye yaba ibyiza yaba n'ibibi byose nabihuriye nabyo gicumbi kuko numva icyo gihe gicumbi twaraganiriye hari imikino bino byo ku cyumweru byo bavetera bijya bibaho hari akicukiro hari ekipe ijya gukina nk'ibisanzwe nza kuvunikiramo nta ekipe mfite ariko nyine urumva icyo gihe narabihishe kugira ngo ndebe ko nabona ekipe impa amasezerano gicumbi impa amasezerano nyuma basanga naravunitse bagiye kunyirukana umutoza wari uhari yari Ruremesha aravuga ntabwo nshaka ko uyu mwana mumwirukana mureke tumuvuze namara gukira tuzamwirukane n'ikintu mushimira cyane ngiye cyankoza hano ntabwo yaranzi twari duhuriye aho ndumva nta n'ahandi twari twarigeze duhurira ariko kugira uwo mutima wo kuvuga ati reka mureke dufashe umukinnyi tumwiruka nitumwirukana afite imbago afite sima ntabwo ari ibintu byiza tumufashe basi tuzamwirukane yarabaye muzima rero icyo gihe narakize nkize ngaruka mu myitozo kubw'amahirwe n'imana mbona bigenze neza bahita tuhita tugira ikibazo hajyaga habaho ikibazo cy'amikoro abakinnyi twari dufite b'abagande baragenda dufite match na esi kigali duvye iyo match koca nari maze nk'ibyumweru bibiri mvuye mu mvune ariko naratangiye kwiruka arambwira ati si ushobora kugerageza ugakina nta bakinnyi dufite umubare muke nabwira ntacyo nshobora kugerageza ngakina nari nkumbuye gukina ngiye mu bigenda neza amacu tubasha kuyitsinda 1-0 cyabonetse kuri penalti ku mupira nari nsinzeho umutwe umukinnyi wa esi kigali akakuramo n'intoki ndumva guhera icyo gihe umutoza yahise angirira icyizere ntangira gukina na bimwe by'uko bari kuzandekura amaje gukira bivaho ndi mbora amahirwe yo kuba nagera muri ekipe ndi mu bungubu icyo gihe uva muri ekipe ya gicumbi hari muwuhe mwaka navuye gicumbi muri 2016 polisi ninde waguhamagaye kubwira ko turabizi muri polisi wenda iyo bashaka umukinnyi hari uburyo babigenza ninde waguhamagaye muri polisi akakubwira ati turumva waza ukadukinira ntago navuga ko hari umuntu wamamagaye wenda igitekerezo cyari gihari ariko ukuntu njye byagenze byabaye nka surprise kuko numva icyo gihe twebwe twari tumaze igihe kinini tudahembwa turataha mu rugo kubera twari tukiri mu gikombe cy'amahoro twakoraga antrenema buri muntu agakorera mu rugo tugahura kuri match ndumva icyo gihe nari ndi mu myitozo Kicukiro nari nazindutse mu gitondo nzenguruka ikibuga ekipe ya polisi niyikorera imyitozo baza muri antrenema njye ndangije nicaye muri tribune icyo gihe bari bafite SG bamwitaga Mayira nicaye muri tribune nibwo yampamagaye ati ngwino nkubaze turaganira ako kanya ahita njyana Kacyiru nyine mpita nsinya ntekereza ko ari amasezerano wasinye nawe utari wabiteguye cyangwa se utari ubizi ntabwo navuga ngo sinigeze mbitegura kuko ako kanya tuvugana umuntu wa mbere nahamagaye umutoza wanjye ndamubwira ati ibintu bimeze gutyo arambwira genda uvugane nabo niba guha ibyo wishimiye usinye ni amahirwe uraba ugize na ekipe nziza ishobora kugufasha mu buzima icyo gihe usinya muri polisi nk'umukinnyi wayo wasinye kuri ku mafaranga angahe ndumva ntago nshobora kupreciza ngo mvuge umubare ariko ni amafaranga yaranejeje kuko ndumva niyo mafaranga menshi nari nsinyiye muri kariyeri yanjye ntekereza ko ari nayo ya mbere wamagana ni benshi wari usinyiye nibyo pe
kugera muri Police FC noneho ku mwaka wawe wa mbere ukina muri Police ntekereza yuko intego za Police FC zitandukanye cyane n'intego za Muhanga ndetse n'intego za Dreams cyangwa se n'intego za Gicumbi noneho ukigera muri Police ba intego bari bafite yari iyi Police intego yari igikombe nayo intego baba bafite buri mwaka nange na bagenzi banje nk'abakinnyi nyine nayo intego tuba dufite kuko yutwaye igikombe icyo giye nta muntu wagushidikanya kutari umukinnyi mwiza intego ni ugutwara igikombe niyo ntego n'ubu ni nayo ntego dufite tugomba gutwara igikombe ngira ngo Police ubwo ni imyaka igera muri hafi ne uyimaze imyaka ine batoza bose bagutoje ni hehe cyangwa se ni uwuhe mwaka mwagezemo mukavuga muti igikombe habura gato ya kugera ubona ari icyo gihe niki cyatumye bitagenda neza ni mu mwaka wanjye wa mbere ndumva icyo gihe twasitariye kuri match ya Gicumbi ndumva icyo gihe ekipe yari turi imbere yari APR iturusha inota rimwe twebwe turi gukina na Gicumbi yo tuyitsinda twari kujya imbere iyo match tuza kuyinganya APR itubona avantage ndumva hari asigaye imikino nk'ibiri icyo gihe twatozwaga na Seninga Inosa ubu ngubu muri kumwe n'umutoza hari Nyingo Francis umwaka we wa mbere ni wo mwaka wa nyuma wari urangijemo amasezerano ariko biza kugenda neza umwaka barayongera umwaka ushize mubona byarapfiriye ku giti cyanjye n'abakinnyi muri rusange twagerageje gukora biranga n'iby'umupira biranga ariko ku giti cyanjye kwari dufite ekipe nziza ubu bwo nkeka umutoza yongeyemo andi maraso mashyashya uyu mwaka ndumva tuzakora byiza kurushaho noneho ubona ari iki aya ma ekipe yanda akunda gutwara ibikombe ubona ari iki arusha ekipe ya Police FC umaze igihe ntabwo navuga ngo ni kidasanzwe buriya na facteur chance irakora mu mupira hari igihe umuntu akurusha amahirwe akaba yagutsinda ndumva ni icyo ngicyo nta kindi ubona uyu mwaka muri tayari ni iyihero gutoma muri Police FC bakoze kabisa ukavuga uti ebana nanjye rwose iyi ngi ari ngiye urokwita nanjye nayikora rekritema zose bakoze n'abakinnyi beza nanjye ku giti cyanjye ndumutoza bari abakinnyi n'abaguro ko ahantu bari n'abakinnyi bitwaraga neza ba performaga neza kandi abo nibo bakinnyi ubukeneye ushaka kugira ngo ukore ekipe ikomeye ngira ngo nawe wongereyemo amasezerano nanjye nongereye amasezerano wongereye amasezerano y'igihe kingana iki ngiye nongereye amasezerano y'imyaka itatu imyaka itatu baguhaye amafaranga kuri iro kuritoma y'imyaka itatu aya amafaranga yo ni menshi kandi meza pe kugira abanyarwanda biyumvire amafaranga ariko kugira ngo ujye umotiva n'abandi bana bashobora guca muri quartier bakamfata yarashize yari menshi oya yarashize zo ameza ntarameza birarashe amafaranga yarashize yarakoze mbese yagize icyo akora ariko ni amafaranga meza ashimishije ushobora guha umuntu uwo ari wese akaba yamugirira akamaro kandi bitoroshye ko yabona mu gihe cy'imyaka itatu ngira ngo noneho bakinnyi bamaze igihe mu muri ekipe ya Police FC ndetse bari bari no muri lockdown nk'abandi shampiyona ntabwo ihari ndetse uratubwira noneho wowe nkawe nk'umukinnyi igihe gishize cyose nta mupira ntaki wumva bimeze bite ntago najya kukubeshya umupira nibwo buzima bwanjye ndakeka mpuza n'abandi bakinnyi nibwo buzima tubamo mbese turabihiwe ariko dufite icyizere ko vuba dushobora kongera gusubira mu kazi ariko urebye umuntu agerageza gukora ntabwo wakwicara ko umupira ari ubuzima bwawe ugerageza kujya wiruka gake gake barabifunguye turiruka nuko nyine niko ubuzima bumeze noneho uratubwira nkawe ukuntu wabyukaga mu gitondo umunsi wawe kuba wiriwe wenda uba wiriwe mu rugo nta kazi wagiyeho nta myitozo mwagiyeho ubyuka gute mu gitondo ukavuga uti umunsi wanjye kugira ngo wenda umubiri wanjye nawe ukomeze ukomeze ufite ya shape yo kuba ndi umusportif niki bigenda bite kuba mu gitondo kugera nimugoroba urebye nta kidasanzwe ni nk'abandi basanzwe ni ukubyuka ugashima Imana kuramutse
ikindi ukabyuka ukaba wabrosa ugafata espresso yawe ukiruka nk'ahantu y'iminota 30 ukagaruka mu rugo ukishimana na famiye kuyifite cyangwa ukareba ikindi ukora kugiye by'umwihariko mbandi kumwe n'abavandimwe andi mugoroba nkaza kugerageza nkakora kandi gasiporo gato k'iminota 30 nanone nkaryama nyine nkashima Imana ku munsi umeze wagenze neza n'ubwo buzima njye mbandimwe. Ese Antoine Dominic wigeze ukinira ikipe nationale? Ego nigeze kubona amahirwe yo guhamagarwa inshuro zigera muri eshanu. Igihe uheruka guhamagarwa muri nationale hari ryari? Ndumva igihe ikipe nationale iheruka umuzungu. Igihe uherukira umuzungu nibwo nawe wahamagawemo. Noneho wumva se utabikumbuye? Ndabikumbuye. Buriya ndakeka vuba nzongera mpamagarwa amahirwe naza cyangwa icyizere nkakigirira. Noneho Dominic ubona ekipe nationale wenda igihe uherukiramo n'igihe uherukira ubungubu wenda igihe yari iriho ko ubona ari ekipe ihagaze gute, ubona ari ekipe ibura iki cyane cyane ko wenda tutagira ngende umukinnyi n'ibintu byo kuba by'ubutekinisiye ntabyo nzi nanjye nshobora kuvuga nk'umuntu kuko ekipe y'igihugu iri gukina nk'umunyarwanda nanjye mba nyishyigikiye gusa sinzi ko ibyo navuga byaba byujuje byose ariko kakanya icyo mbona birakwiye ko bayiha amamace menshi ya gishuti ndumva hari icyo bifasha ibyo ndabivuga ntabwo ndi umutekinisiye sinzi ngo bakeneye iki ariko nk'umufana kugira ngo ndyoherwe nk'umunyarwanda ukunda umupira ndumva babonye amace nyinshi twaryoherwa birushijeho kandi n'abakinnyi birabafasha. Hari ukuntu abantu bajya bavuga bati iyi ekipe buri kingiki cyangwa se ekipe runaka my clubs ajya atandukanye hari ukina muri Gicumbi no muri Muhanga hari harimo abanyamahanga. Hari harimo abanyamahanga na muri polisi nabwo ugeze ukina n'abanyamahanga muri polisi kereka nk'ushobora kuba afite ubwenegihugu afite umubyeyi umwe w'umunyarwanda ariko icyo gihe abakina nk'umunyarwanda nta kibazo. Noneho ese nkawe ubona abanyamahanga bakenewe mu mupira wacu cyangwa ntibakenewe? Njyewe icyo kintu ukuntu njye ndeba ku giti cyanjye umunyamahanga ashobora kuza agatanga challenge atari uko arushije umukinnyi w'umunyarwanda gusa wenda we kuba yumva ko ari umunyamahanga ashobora kuza agatanga challenge ariko no mu Rwanda hari abakinnyi beza benshi kandi bashoboye wenda njyewe ikintu navuga n'umukinnyi w'umunyarwanda ni ukwiremamo icyizere birashoboka ariko urebye ntabwo ushobora kuvuga ngo ugite umupira wo mu Rwanda utazamuka ngo ni ukubera nta banyamahanga icyo gihe bwo naba mbeshya. Ngira ngo tujya tubona ibintu byinshi tukavuga tuse abakinnyi bacu bakunda gukora iki ngiki mu buzima wumva kariyeri yawe niramuka irangiye nk'umukinnyi noneho uri muri ekipe ya Police FC wamaze gusinyamo imyaka yindi igera kuri 3 wumva kariyeri yawe ushaka kuyirangiriza he muri polisi cyangwa? Polisi ni ekipe nziza sinshobora kuvuga ko mu gihe cyose yaba inyegereye na kariyeri wayirangirizamo numva hari n'abandi barangiriza kariyeri muri ekipe imwe babivuze ekipe iyo nta kikwima iguha byose ifite kugira ngo utere imbere ubeho neza birashoboka ko iyo ekipe wayikoramo kariyeri yawe yose. Utari wongera amasezerano hari amakuru yagendaga avugwa ngo aperi iramwifuza Lyon Sport iramweza ayo ekipe mwinyiza muvugana? Oya njyewe nkubwije ukuri muri aka kanya ekipe yamvugishije ni ekipe yanjye kuko ndakeka ekipe yanjye yanyegereye kera nta yindi ekipe iranyegera yanyegereye igihe nari naravunitse mfite imbago nibwo natangiye kuganira na ekipe yanjye. Ngira ngo noneho tubwo bivuyeho ese ubundi byanga bikunda wavutse ekipe ya Police FC itari yashingwa wakuze ukunda iyihe ekipe? Byanze bikunze njyewe ntabwo nakundaga iby'imipira
je nabaga mu gatenga nkina acrobacy kukubwira iby'imipira naba nkubeshye ngira ngo noneho APRFC Rayon Sport na ama equipe agira abafana ese mubona atari ikintu wenda aya ama equipe abarusha mwebwe cyangwa se mubona atari avantage aya ama equipe afite no kugira ngo wenda ibikombe bashe kuba yabitwara mwebwe wenda mujye kugera handi kumahirwe byange oya ntago nago oya ntago icyo cyo nshobora kuvuga kuko tujye tubona ingerezo hanze za ama equipe ishobora kuziga twara igikombe atari ukwifite abafana benshi ibyo ntago nabyitwaza gusa ekipe ifite abafana ambiance irahaba ku kibuga umupira ukaryoha birushijeho bikananezeza cyane nkatwe iyo tugiye gukina n'ikipe ifite abafana biranezeza cyane ngira ngo noneho Antoine Dominic hari byanga bikunda ubaye muri uyu mupira wo mu Rwanda igihe kinini uri umukinnyi urawukina urawubona abantu uganira n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye tujya twumva ibintu bijya bivugwa mu maikipe cyane cyane hano mu Rwanda bijyanye n'amarozi mu mupira amarozi mu mupira koko abaho ese mwebwe muri police ubundi banze tubwire kwanza muri police mwebwe ntago mujya muyakoresha okay urakoze cyo ni ikibazo abantu benshi babaza bakunda no kubaza Yari ko nanjye reka ngusubize nkubajije uko ngukungana nturumva ngo umuntu yaroza undi muri quartier cyangwa runaka araroga cyangwa runaka ntabwo icyo kintu uracyumva kabisa ugicyumva njya cyumva cyane rero kukujya cyumva ukabutara utarashyiraho umukono ngo uhagarara ahantu uvuge ngo runaka yarozuye ukubye ibyumva nanjye niko mbyumva mu mupira ese no nkawe nk'umukinnyi ugendana nabo wenda bashaka kuvuga bati uyu muntu araroga niba preseze wenda ngo ni bigenda bite ariko se nk'abakinnyi hari giye tujya twumva tukumva natwe hanze bakavuga ati nk'umuzamu yari mwiza bakavuga ati uriya muzamu ntabwo ushobora kupfa kumutsinda igitego ibyo ni ukubeshya impamvu njye ndivugira ku giti cyanjye ibyo ni ukubeshya biramutse biriho urumva cyo kuvuga umuntu ubikoresha yakaba yafite difference n'undi utabikoresha urero umuntu ubikoresha nka mbona cyangwa niyo nabo nkumva cyangwa nkumva ngo baravuze ngo urabikora nka mbona nta kintu ndusha icyo giye ntabyo kora ibyo ni ukwibeshyera nge ukubyumva niko byumva ibyo bintu nago nge mbyizera ku giti cyanjye noneho ndayishimiye Antoine Dominic numukinnyi ni kunze no kwitwara neza ubu ngubu uri muri itwara neza navuga yuko no mu bakinnyi b'abanyarwanda rumwe mu barimo bitwara neza ese ibyo bintu izo forme zavuye he Antoine Dominic wo muri police muri iyi myaka nk'ibiri ishize atandukaniye he na Antoine Dominic wo mu myaka wenda gihe yarari muri Muhanga ari muri Dream ari muri equipe ya Gicumbi ushobora kuvuga ko icyo gihe nari nkiri umwana ntarakura ntarabasha kubera experience buriya ni nziza mu kazi umuntu atangiye akora akazi igihe agenda akamaramo hari byinshi agenda yigiramo ndakeka muri Muhanga na Gicumbi nari nkiri umwana ariko ubu ngubu maje kumenya icyo ushaka mu mupira maje kubona iterambere mu mupira nkabona ko n'umupira hari icyo wakumarira mu buzima mbese hari fakti nyinshi zituma ngomba gukora cyane kugira ngo nkomeze nitware neza n'umukinnyi ariko ni n'umusore ese Antoine wenda tutari twajya kuri icyo kibazo narengeye kukubaza ni uwuhe mukinnyi wakinnye nawe cyangwa se muhanganye ukavuga uti uyu mukinnyi yangoye bikomeye ukagenda n'umupira warangira ukamubwira uti wangoye okay numva abakinnyi bose baba ari beza ariko ari umukinnyi twigeze kugongana rimwe b'igicumbi numva nkubise ikintu kabisa uwo ni nde numva nigeze kugongana rwo ratubyaye hejuru rwatubyaye abdu twigeze kugongana hejuru ebana numva nkubise umugabo kabisa nari nkiri umwana ebana yarankubise pe numva nkubise umugabo kabisa ufite imbaraga agukubise umugabo aha noneho nyuma ese wigeze umwegera ngo uyimubwire se aya icyo gihe urumva nari ndi muri Gicumbi urumva nago icyo gihe nago wamwegera ngo umubwire nyine hari ukuntu wabifasha ariko ubu byumva turi ya muntu hari ikintu afite Yes wenda ukurikije ahantu wavuye aho wagiye unyura nk'umuntu
umwana ukina umupira w'amaguru niyihe namo wagira abana bakiri batoya ese wanyiho bigeze bakubuza kujya gukina umupira w'amaguru akubwira ati wenda bireke ugende ese noneho niyihe namo noneho wa uretse kugira iyo namo abana noneho niyihe wagira nababyeyi Okay nje ntago nshobora kuvuga ngo mu rugo bigeze bankubitira ngo singe gukina oya cyugena abambeshye ariko nje inama nagiye ubu ngubu biratandukanye ntago ababyeyi bikigiye bameze nk'abambere kuko barabibona umupira cyangwa indi sport yari yose ishobora kugira umwana akamaro ndumva batakibuza abana ariko umuntu waba ugifite imyumvire yo kuba yabuza umwana kujya gukina abari kumugirira nabi kuko umupira nakazi kandi ufite benshi utunze nkanje ndiheraho urugero urantunze unafasha famiye yanjye mu buzima bwa buri munsi ndumva nago ari ikintu wabuze umwana noneho Antoine Dominic numugabo numusore se ningaragu igaragiwe cyangwa ningaragu igaragurika njye nkuko natangiye mbikubwira ndi ingaragu simbizi niba ngaragiwe simbizi niba ngaragurika nta na kimwe nzi tu kuko icyo ni ikinyarwanda nashoboye gusobanukirwa Okay none se ufite umukunzi se bisa nkabyo kwa hari ariko ntago nabyizera buri hari igihe umuntu ahinduka da mbese uzabyiza umeze bisaba icyo kugira ngo ubyize nzabyizera tubana buri umuntu mbona mu nzu niba utahinduka kuko ndumvara ari igihango mwa mwaragiranye cyangwa mwarasezeranye undi wese yahinduka Okay na Antoine uganya kuba guharushinga byanjye buriya bira ntabwo ari ibintu uteganya igihe kigeze biraba nawe ari kubifite mu mishinga tu bira ntabwo ari ibintu upangira kuko hari n'igihe usanga umuntu uruta yabikoze igihe kigeze biraba buriya ni igihe kitaragera ariko numva nanjye ugomba kuzashinga urugo nkagira umuryango Okay noneho tugiye muri bya bibazo bisanzwe Antoine Dominic ubundi ukunda kurya iki njyewe nkunda kawunga cyane mbese ni ukwikunda tu nibyo biryo numva nijya nkumva meze neza mfite imbaraga imboga izo arizo zose nta kibazo none ndayishimiye Antoine Dominic ukunda kwambara irihe bara umutuku rouge bordeaux na kabisa uko ndabona n'ubundi ahantu hose Antoine Dominic bakubwiye ngo tora umukinnyi umwe muri aperi umujyane muri polisi utora umukinnyi umwe muri Lyon Sport umujyane muri polisi muri ayo makipe abiri ukuremo umukinnyi umwe umwe tubwire n'abahe bakinnyi wakoramo akajyana muri polisi babandi uvuga uti kabisa bangaba mbajyanye n'igikombe twajya tugitwara dukinnye nka faza Okay urumva kuvuga ngo muri Lyon Sport no kuvuga muri aperi ngo nakuramo uwe mukinnyi gusa hari umukinnyi nakinanye nawe turashaka apana uwo mwakinanye uri mu gukina muri aperi kugusobanurira ubu ngubu ari gukina muri aperi kandi twarakinanye nabonye yaraduhaga umusaruro igihe twendaga gutwara igikombe natwara Dani Usengimana naho muri Lyon Sport aho kubera benshi ntabwo twakinanye dura mu kibuga ndumva abakinnyi dufite bafite kalibre nziza bashobora no kuba barusha abari muri Lyon Sport nyuma ya kariyeri yawe y'umupira wumva uzakora iki njye nkuko natangiye mbikubwira nkunda umupira imana nimfasha nkabigiramo amahirwe nzakomeza muri kariyeri y'umupira naba umutoza ariko ndumva ntazajya kure y'umupira kuko ndagukunda cyane hanze y'u Rwanda ukunda iyihe ekipe Arsenal Okay ngadukorere nk'umunota umwe analize kuri Arsenal ni ekipe nziza ariko ikintu cya consistency kijya kigora ubona aricyo kigora ubona se ifite abakinnyi beza byibuze bari kuri kalibre yo kuba bahanganira Premier League n'andi ma ekipe nyine impamvu mvuze consistency ni ikipe indagurika uyu munsi ishobora gukina neza ushikongera ukabona yakinnye nabi gutyo nyine ni ibintu biba bihindagurika ariko nayo ifite abakinnyi beza uretse ko benshi ari abantu Okay Antoine Dominic noneho
nyuma y'umupira w'amaguru kwa kundi buri muri mu rugo ari free time nta kintu uri gukora niki kindi kintu uvuga uti kingiki kabisa ndagikunda film ukunda filme z'ubwo bwoko byose bana gari zose akenshi ngo ndakora filme zivuga ku mateka ubwo ni nkiye filme uri kuvuga uti ubu okay iyo uheruka kureba ukavuga uti ingi kabisa okay muruka kureba filme ya ivuga ku mateka y'abana babirabura bigeze gufungwa igihe kinini babaziza ko bafasha umuzungu ku ngufu kandi yarafashwe n'abana b'abazungu okay Antoine Dominic noneho dusoza n'iki kintu wabwira abakurikiranye BTN n'iki kintu noneho wa icyo n'icyo abakurikiranye BTN noneho ratubwira n'iki wabwira abakunzi b'umupira muri rusange ndetse n'abakunzi ba Police FC ugira icyo bize okay abakurikiranye iki kiganiro ndababwira abajye bakurikirana BTN TV ngira ibiganiro byiza nanjye ndayikurikirana abakunzi ba ekipe ya Police no kubabwira batube hafi bakomeze badusupportinge natwe turabizeza ko champion igiye gutangira umwaka uyu mwaka tuzitwara neza bishoboka tubaye ibyishimo bakomeze badushyigikire turebe ko twagira iterambere Antoine Dominic turagushimiye cyane murakoze cyane nanjye nishimiye kubana namwe Yes ngira ngo rero twari turi kumwe na ndayishimiye Antoine Dominic no mukinnyi usanzwe ukinira ekipe ya Police FC twaganiriye byinshi yatuganirije uko yatangiye umupira w'amaguru uko ahageze cyangwa se naho yifuza kugera yatubwiye byinshi kubijyanye n'ubuzima bwe reka tubashimire rero tubabwire yuko ari BTN TV mukomeje gukurikira ni Sports Zone nkuko bisanzwe nabandi bakinnyi cyangwa se abandi ba sportif muri rusange tuzajya tugenda tubaganiriza njyewe na Rigire nkubwira ngo ntukure kuri BTN TV ukomeshe kuri Star Times yaba kuri Free to Air aho hose tujye turi ho ndetse no kuri Canal Plus aho hose ushobora kuba wadusangaho nakubwira rero ngo gumisha kuri BTN TV gena regime mukomeze mugire umunsi mwiza